Okay. Ukoro veri sa kuri banki tunguka akabizugu sanda shonani kutahira ukori bishoboka byose ngo agukunde na wagakori bishoboka byose ngo agukure uhora wikina kubaja mabawe ubaragura kwiye kupra rimunange harabari gutsinda ibitege musanze wowe ukibereye rusizi muri defense komeza wige yacu yararangiye niba arabahetsi narabacurangiye Charlotte ku musore w'umudage mbabazwa no kuhindukeza bakagusarurira many times wamusabye kugusura mwigeze muhuza reka n'igihuha none urasamye ngo ufite icyana buryo icyo cyana ufite nacyo gifite ibisaza cause muri fone yewe witwa mutari inshuti ze zikuzi nka mutari se nanjye n'abazi kuri mutari abasore bacemba ni abakuzi nka mutari wa mutari muri fone yewe witwa mutari inshuti ze zikuzi nka mutari se nanjye n'abazi kuri mutari abasore bacemba ni abakuzi nka mutari wabuze amahoro kubera ku gakobwa twe twaraparitse twihebeye ibinyobwa inkwano zacu zashiriye mu kiyeri no mu byango bikoma twe turabaye amideri muri fone yawe yitwa ikibasumba nyamara muye MTN uri kadogo Airtel ni mutari cyangwa zamu ibaze kwitwa rutwe kandi tukuzi nka samuye ishuri z'i Kigali zarakaniye biri gutera maniga gucemba bari mariye gudusore dutoreka baradukatiye bikundira ibisaza ngo ku ikofi birakubiye many times wamusabye kugusura mwigeze muhuza wapi n'igihuha none urasamye ngo ufite icyana uriye icyo cyana ufite nacyo gifite ibisaza cause muri fone yewe witwa mutari inshuti ze zikuzi nka mutari se nanjye n'abazi kuri mutari ni story time reka twicare tuzibare apani zandabaga ngunda cyangwa bakame mumbi aline sana aririmbira itorero acyambara amarumbiya utanabona ibibero mumbi filipita kera akiri umusore ajya gusengera umukunzi mu barokore gusa ubu ni muzee utarigeze umugore ni mu muhaga konire kuyu musaza mupowe njya mumbura ya goa sora suwejo yabaye hit ikinwa henshi mu matempo izayikurikiye zabigize zero na ere wazikoraga ubu yazisibye nk'ejo njya mumbura p akatira veronika ngo abonye umwana ukeye nka bikira mariya gusa ikibabaje maji yarereye iniga hanze hanjye arumva ngo yarongoye karashika It's a story time reka twivugire bro njya mumbura agapfiza atari yongoza ijipo mpumbuye yanga na zambu mizinya kariro mpumbuye na jay yanuje gukunda umurimo rafya tafukenge barara ku ikarito bagipusha inyonga street bibera geto ku myaka irindwi y'amavuko numva maganya hari mfite amakuru no mu ijuru nikabaka njya mumbura kiyovi gitwara ibikombe njya mumbura meroda kiba mu bukode social media zitaravubura inote tukibyiniza impara muzika ikira na loge ni story time reka ngaruke tubasebye tuvuge byose reka umuceri tuwumene mumbuye safi na jidite mu rukundo mumbuye karahanyuze apani y'imisundo mumbuye kera pasitera atarya ibyana atiyoberanya atajya apfa gukora icyaha agifite agakiza kikorera imana gusa aho bigeze nta muryango adakumanga abapadiri nibo bari gupusha ganja yanakuritura akabona ifaranga mu mihana abagiye bafite abana bafasha buri nkumi yo babonye iri gusamba se bagasa bakaryana ajaswana se buri saha bakora ibyaha bakabishinja bakoboye ku mihanda bugacya bajya imbere kwigisha iyobokamana abarokore birirwa banywa rikoro bafite kime mu guteza imbere sikoro mu kunywa nyinshi bamenye ko ari icyo cyaha wari kusomye gake ntabwo byababaza imana ndashaka kumenya the black na twa duigo ndashaka kumenya amajina y'amafirigo next time zagaruka nkomerezaho mana ndagusaba umukobwa uri vajini kandi ufite na tirere urugero nka mariya jani dorotea devota na kerere sinshaka teta na juri keretse bagabanyije iminywere nge ndagusaba umurokore ariko na nono hagaze sente sabye dayana sinsabye biju buri niga yose ayiha bizu abagabo afite n'amagana barusha umubare kurabo ya zizu alpacino